ari umuntu ugira amasoni menshi numvaga natinyaga no kujya mu bantu benshi donc yeah ni kintu cyantonze bwa mbere numvaga ko nimba bafashe ishusho rimwe bihita bivaho bagafata rimwe bagwaye umukobwa wenda mwiza uzakina ari sheri wawe uwo mukobwa arukuntu kaje moto wabikora ute kamera ibiri aho ngaho director bari aho ngaho abashinzwe amatara n'iki wabikora ute se turongeye turabashuhuje isezerano ni den ngewe ndi Kigeri turatangiye nubundi uyu munsi ngewe ndi kuri mikro ariko noneho kuri kamera hari undi muntu turi kumwe reka dutangire abibwire ubundi tujye twakomeza umeze gute imeze neza cyane karibu cyane kuri Yenzi TV murakoze sana ariko wavuze ngo abibwire uni nitwa didier kamanzi nabambarizwa mu ruganda rwa sinema hano mu Rwanda abenshi banzi ku mazina menshi bitewe na filme nagiye ngaragaramo ariko no munsi muri iyi minsi bari kunyita Karimu niko nabyita tugenda tubona sinema nyarwanda buri munsi bizamuka ariko noneho abantu bakibagirwa ahantu sinema nyarwanda yahereye wowe urugendo rwawe muri sinema nyarwanda kuva we watangira kujya muri filme ubu ngubu ugeranyije n'iki gihe ubona bihagaze he cyangwa se wowe aho wahereye byari bimeze gute urugendo rwawe n'uruhe muri sinema natangiye mbere ni mu gihe sinema yari itangiye kumenyekana hano mu Rwanda kwibaho cyangwa se kwikinwa ariko naje sanga abandi nyine barambanjirije natangiye muri filime yitwa Inzozi icyo gihe yakinagamo bajya kuyigendera baramuzi benshi yitwaga Rwasa bamwitiriye Rwasa ku bundi yitwa Denis abitwa ba Marie France uriya mu mama ufite ino TV igezweho bita Genesis TV yego ya urumva nibo bantu naje mbasanga ariko buriya inzozi niyo filime ya mbere wakinnyemo ariko bitandukanye n'inzozi wenda banzimo ubu ngubu ari filime y'ubu ngubu nakinnyemo nayo yiswe inzozi ariko n'abatagenzi yayibanjirije mbere hari yabanje iyo yitwa inzozi nayo ariko iyo ni filime irangira twakinnyemo n'abo ba Rwasa ba Marie France n'abandi bitwa ba Scott twakinnye muri 2012 niba nibuka neza ni muri iyo myaka ni nabwo natangiye nyine ninjira muri industry ya sinema hari abantu kugira ngo bagere muri sinema byabafashe urugendo runini bagakora ingendo kugira ngo bagere ku matere bagahura n'ibibazo bigiye bitandukanye wowe byarakoroheye tunyuremo muri macyo ukuntu winjiye byo wabonye biza ubona wisanzemo byagenze gute kugira ngo wisange muri sinema njye navuga ko nisanzemo kubera ko ntago giye bigeze bibimvuna ariko ku rundi ruhande ubuzima nari ndimo nari nkeneye akazi none ako kazi karabura none abantu bakagiye bambwira se wagiye ujya mu bya entertainment ngo ufite look nziza byakubera bamwe bakambwira bazajye muri sinema ko hari casting zijya zibaho sinari nzi ngo casting ngo ni ibiki biraganayo ntabwo biba byoroshye ariko nk'umuntu nyine wari ukeneye akazi rimwe bambwira ati ngo hari casting kuri Sport View Hotel Remera nyine ya filme iyo filme inzozi nyine njyayo nyine ako ndi wa muntu wumvaga ko ntashobora kwakitinga ko nari umuntu ugira amasoni menshi numvaga natinyaga no kujya mu bantu benshi donc ariko iyo ushaka ikintu nyine uragikorera icyo gihe naragiye muri casting sangayo abantu benshi cyane urubyiruko abakobwa beza abasore b'ibigango yenda avuga ahantu si ibyanjye nkatasubirayo nongeze mu nzira nawe se
kuki nsubiye nateze nagize gute kuki nsubiye none ni nk'Imana tu yamvugiyemo abati subirayo rebe uyaminire nyi hakimamvu cyansubije yo harimo nayo masoni nyi numvaga ibi bintu ntago nabishora rwo numvaga atari ibintu byanjye numvaga for sure atari ibintu byanjye nako nongera nsubirayo nyisubirayo noneho mpura na boss batangiye noneho gukastinga ko hari abantu benshi cyane hafi 200 na urubyiruko ya abenshi bari urubyiruko umva bari benshi nyinjira barambaza ba chef bayo sengo nawe uje muri casting nambira yego nta cyizere na nifite pe banga ngo ngwino bamfata muri abo bantu nyine ko bashakaga abantu 18 ubundi bazakina muri iyo film yego ubu icyo gihe bafashe abantu 30 kugira ngo bakore test bahisemo nyine babo bifuza yego muri abo 30 nanjye mbona njemo wabanje kuza muri abo 30 nabanje kuza muri abo 30 noneho batangira kuduha ibizami ya nakubeshe ibizami byose bagiye bama barabitsinze nagiye mbitsinze none bakama n'ibizami bikomeye cyane ko babamaga bakubwa beza ngo dukeneye nabo ngo turabashere n'iki ibyo bintu ntago byari ibintu byanjye ubundi n'iki ariko ikintu na focusingaga ni ikintu cyanzanye nkeneye akazi nkihiringa bo nuko muri makeya naje gusanga ndi kwa kundi umuntu agira impano akayicarana na nyina atabizi tu aho ngaho niho havumbuye ko mbishoboye nyine icyo gihe urumva niyo filime ya mbere wari ukinnye niyo casting ya mbere wari ugezemo wowe amafaranga warayatangiranye oya narayatangiranye pe mbese ngiye ubundi nabyinjiyemo ari akazi nta nubwo ngiye nabyinjiyemo mvuga ndi ngo ngiye kuba umusitare cyangwa iki oya kurumva nimba barantoranyije nta n'umwe twari tuziranyemo mbe navuga ati ngo nange ruswa cyangwa iki oya byari akazi ariko ikintu nagiye nigiramo ni ukumenya uburyo byitwaramo nyine kuko urumva byo ni biri su forme ya art ubundi ni na art ubusanzwe ni art ariko nyine nabigiyemo ari akazi nshaka nyine mbonye bampembye na bose why not ntabigumamo ikindi cyananshimishije nta nubwo nari mbizi banangize mu bamwe mu bakinnyi b'imena kandi urabizi iyo mu gitangira wenda ushobora gukinura umufigira nta parole ufite cyangwa iki ariko ngiye banshize mu bantu zo mu bakinnyi b'imena sinema nyarwanda irimo amafaranga ya navuga ko harimo kuko hari abo bitunze nanjye ndimo nubwo wenda ngiye ntarabigira mwuga ntabwo ari byo ngendera kuko njyewe wenda afite ibindi nikorera ku ruhande iyo biguhiriye iyo bikoze neza ya amafaranga azamo amafaranga wowe hari impumbero ufite cyangwa se hari gahunda ufite yo kuba watangira gukora noneho ibintu byawe ese ndabizi mbo ushobora kuba uri umu actor muri filme ariko nabwo ushobora no kuba director aho ngaho ubu ngubu uri ku rwego rwo kuba directing a film oya kuko burya iyo utinze mu kintu ukakibamo kandi uri ufite na target yego oya ibyo bintu nyine ubibamo unabyiga ubibamo byiga ubyiga umenye uburyo bigenda ya ntago rero natinya kuvuga ko ntaba capable kuba director ko ibyo bagiye bandirectinga mba mbibona yego ni ibintu ntaratangira ariko ntago bivuze ko ntabikora nabyo ndi capable yo kudirectinga yo gutangira kubikora bivuze ngo mu minsi iri imbere turajya tukubona mu bindi bintu mu bindi bikorwa bya sinema ya birashoboka cyane gusa niyo ubwanjye ntago nkunze ku nima ngiye mu kintu ngo abe ari cyo wenda nshoramo cyangwa iki kandi burya sinangombwa wenda twese wenda nk'urugero habubatse izina ngira ngo ugende ubona ko
bagiye bagira amacano yabo niki eh hari nababimbaza benshi cyane se kuki utagira cano yawe ze eh singomwa rero twese tugira amacano niki umuntu abareba nyine se nimbikora bizagenda gute cyangwa se ukareba muzindi domaine ze nko zibi yego eh nitwaje izina mfite ese byo ntibyacamo byagenda gute eh out of cinema cyangwa se hanze ya film Didier Kamanzi, Maxi, n'ayandi mazina menshi Karimu ni menshi ni muntu ki nyuma ya sinema uburi he biba bimeze bite ya nyuma ya sinema no umuntu biturije nyine uraho ya utagira amasoni eh ubu nta amasoni ubu twarakuze ni bino n'iziho cyane ndatuje n'abantu barabimbwira ariko niko ntegende yarango zabone mane yange biragoye kereka wenda byageze ku rundi rwego ariko ya nta muntu utarakara ndarakara ariko nta mahane ngira cyangwa urakara muri sinema gusa oya n'uzi ma usanzwe umuntu ararakara aza ari umuntu uba atarakara bitabirangire nyine ko mbashaka ibintu ya biri straight nyine ntanzika nta yindi siporo ukora uretse inyuma y'ibyo ngibyo eh ya bo siporo inkora hari umukino nyine bita rugby hano mu Rwanda ni umukino wenda benshi ntago bawuzi ari kumaze igihe bamwe barawuzi umukino benshi bahita ngo ni rugby none ufite ikipe cyangwa se bimeze bite ya wenda navuga muri make umukino kuko wenda hari abantu batawuzi ni wa mukino abantu bakina baza nk'abakirana gapira kameze karemye nk'ipapayi bagabo b'ibigango nyine ni umukino waturutse mu Bongereza nyine ariko no muri Afurika urahari ushaka kumera nka American football bariya bambara kasike ariko biratandukanye na rugby nyine hano rero urahari mu Rwanda dufite n'amakipe menshi ifite club mbarizwamo yitwa Lyon de Fer cyangwa se Lions club ikomeye ni natwe ba mbere muri shampiyona abandi na kapiteni wa national team nyine uburyo uretse na sinema uri na kapiteni w'ikipe y'igihugu ya rugby cyane ko nabaye kapiteni imyaka myinshi ko tujya dusohoka nyine twe tugira ama trip dusohoka tujya za Hong Kong za Zambia tujya Ghana henshi cyane hano na Nairobi bitewe n'ahantu badutumiye mu marushanwa ubu ngubu nk'umuntu ukiri mutoya akaba akunda sinema akaba yumva ashaka kuza muri sinema ubu wamubwira iki wamuha iyihishuje nk'umuntu ushaka kuza muri sinema nyarwanda yacu uzi uretse ko nyine yamaze gushinga imizi wamugira iyihe nama ya icya mbere nabanza kumubaza aho kumugira inama nabanza kumubaza ese urabikunda burya si sinema gusa ugomba kujya mu kintu wiyumvamo cyangwa se wize mu ishuri kuko no mu ishuri buriya uhitamo section wiga uzakurikira abaye ari umuntu ubikunda inama namugira ya mbere ni discipline kuko ni ibintu ni social media buri in public ikosa ryose uzakora bazaba bakureba n'umwana uzabyara n'umwuzukuru azaba ati nimba ari mama cya papa yakoze aya mafuta imbona mbese bisaba kuba macuwa ukajya mu bintu ukamenya uburyo nyine witwara mu bantu donc discipline nimba ari director ugomba kukuyobora ugomba kumwumvira kuko uburyo abantu turatandukanye hari umuntu uba uri shike yumva ndi mwiza cyangwa se ngo ndi bogare akumva ntiwamubwira ibyo wishakiye kandi waje kuyoborwa urumva icyo gihe udafite discipline birapfa nta kantu kegeze kukubaho wenda ukumva urasebye pe nko muri industry ya sinema oya nge bo ntago byigeze bimbaho usibye ko wenda ibyo navuga ni ururimi
Uko bundi nge natangiyemo mvuga kantu kikirundi ko ngiye bundi navukiye Burundi nyine. Nari ntaramacinga neza ikinyarwanda ngo nyivuge uko babishaka. Ariko ibindi byose ari script nago na byaga contre-temps cyangwa iki ariko ari ton runaka yazagamo kuva direct aravuze hano ngo subiramo subiramo. N'ikintu cyantonze bwa mbere numvaga ko nimba bafashe ishusho rimwe bihita bivaho bagafata irindi. Ntabwo nari nzi ko bagusubirisha bose. Ntabwo nari nzi ko ari ibintu bigenda bisubiramo. Ibyo byarantonze cyane ariko genda umenyera tu. Kamera, kujya kuri kamera bwa mbere. Ya ntabwo byambaye bimwe ngo ureba muri kamera. Kuko urumva njye nabaga ndi focused. Kuko urumva twege nagize na chance yo kujya muri company. Bari bafite target, bafite gahunda y'akazi mbese. Bafite umurongo. Bafite umurongo. Ku twe baduhaga script imbere, ukayisoma mbere y'icyumweru before ujya kuri nuza. Mukajya no muri rehearsal, ukamenyerana na wa muntu muzakinana ko biragoye nimba baguhaye umukobwa wenda mwiza, uzakina ari sheri wawe. Ntago bamuzana ku munsi wo gukina mutanaziranye. Icyo gihe azazamo wenda kwa kwifunga kuri umwe, emosiyo ntizigaragara. Numva iyo ni amahirwe nagize mu gutangirira ahantu heza nyine. Ariko mu by'ukuri kamera ntabwo yigeze ingora kuko twibara duteguye pe. Ko kuriya muri filme hari ukuntu pe ubona umuntu yabaye yagize emosiyo nyine yinjiye mu kintu neza ari gukora. Ntabwo buriya mu bantu mwagiye mukinana nta muntu mwigeze mukinana wenda mwaba muri nkakuriya muba mwaguhaye wenda rore yo gukundana n'iki ukaza kugira izindi feelings nyuma yaho ngaho. Ya bibaho byambayeho ari filme yitwa Igitekerezo. Hari umukobwa twakinanyemo ngiyara nantunguye pe. Kuko badukinishije nyine ari umushiri wanjye. Story ibabaje cyane nyine. Donc ubundi ngiye mu kintu nkijyamo wese. Nimba bambwiye ngo uzakina uri polisi cyangwa uzakina uri doctor, ngomba kuba doctor. Byaba ngombwa nkajya no muri nuza research. Nkareba amafilme, nkareba se doctor yitwara ate gutyo. Urumva rero iyo filme umukobwa yarantunguye cyane. Ni ubwa mbere twari duhuye kuri tere. Abazi iyo filme wenda barayizi, baze iri no kuri Google bazayibona. Umukobwa ari ukuntu kajemo tuye. Ariko nyine na byarangiriye aho ngaho, ariko kajemo ntago nabeshya pe. Kajemo birangirira. Kandi buriya biba na byiza iyo mwiyumvanyemo kuko bituma mutanga product nziza. Nimba producer cyangwa se director wabayoboye muba mukoreye umuti mu bikintu uko yabishakaga. Hari nk'ababyeyi, umubyeyi wenda ashobora kubona uko abantu bitwara muri filme akumva ko umwana we atakina filme wenda bitewe na role yabonye undi muntu ari gukina. Kandi burya nzi ko hariya kuri seti cyangwa se yo muri mwageze kuri tele muba muri abantu benshi, nta kibazo kiba gishobora kuhaba. Abo babyeyi wababwira iki muri aka kanya kumva ko wenda niba hari role yabonye akavuga wenda role irasebetse imeze uku bimeze bite, abo babyeyi bababwira gute? Ya icyo nababwira icya mbere, so mwana uramurekuye wenda ni kubanza kumva ese iki akazi dukora ubundi ni kazi ni akahe, ese gatanguye umusaruro, ese bigenda bite kuri iyo tere. Kuko nk'uko warubimbajije byo bijya binabaho. Hari n'abamwe babivana muri ntuza kandi baramwanditseho ko agomba gukina agarukamo inshuro nyinshi aho ku munota wa nyuma akabura wenda kubera ababyeyi nyine bamwangiye. Icya mbere ni ukujya inama akamenya se ibintu dukora bigenda bite. Wabikora ute? Kamera ibiri aho ngaho, director bari aho ngaho, abashinzwe amatara ni iki? Wabikora ute se?
Donc navuga ko ni imyumvire abantu bakuye kwikuramo. Eh, icyambere bagomba kwizera uwo mwana wabo nyine. Ni akamwizera. Eh, akanabimukundija wenda niyo mpano ye. Hari ababyeyi usanga babuza abana kandi bifite impano ariyo iza ariko kazoza kabo. Umwana wafite impano aho uri kumwicira kariyeri yiwe. Ni hari n'ababyeyi bavuga ati ngugomba kwiga chemistry ugomba kandi wenda umwana ashaka kwigira wenda ati cyangwa se biki. Ikindi wenda inama inafatika ntibakareke bamwe namwe wenda babaje bana bashigikira banze bige kwanza ko arabana ashwa kuza agakina kabona abaye famous abaye mustare niki rya shure rikabarira pfuye nuko mushigikira akiga ariko nabyo akajya mufasha nabyo akabijyamo kuko niyo wenda ishwa kuba ari hobby abikunda cyangwa se rikazamuviramo akazi na wamenye donc no kubizera bakabashigikira bakunzi buruyenzi TV mwamubonye mwumvishe byinshi kuri we ntabwo mwamubona kuri kamera kuri ya mwamubonye ntabwo akorera ubusa arahembwa arakora bakamuhemba nawo gakora ibindi yakabaho bivuze ngo rero babyeyi mugira impungenge yuko umwana ashobora kugira ikibazo nk'icyo muri sinema rwose nta kibazo gihari reka tugushimire wakoze cyane kubana natwe kandi nkuko igihe cyose tuzagukenera rwose ujye utwitaba kandi natwe twiteguye gukomeza kubana nawe ya namwe mwakoze cyane kuntumira ari ikintu cyiza cyane ko wenda hari n'igihe abantu batubura bashaka wenda kutuganiriza ari umwanya nyine ku abafana batubone nyine nawe mwakoze cyane kandi ku kiganiro cyawe ndaza kuri iki kiganiro ndaza gushyiraho nimero yawe oya wenda ndi ubahe nimero reka ubahe nimero umuntu yakubonaho hari ntuzanye ako nge nyigiyemo vuba ni company iri kugenda ikorana n'abantu bafite amazina navuga wenda baba star yitwa Star Connect nanjye twarakoranye baramamagaye tugirana amasezerano donc hari nimero umufan ashaka kumvugisha birambuye yaba ya tukamenyana bazajya batuboneraho hari na code bagiye kuduha ushaka wenda nko gufasha mustari wa ukunda nimba ari n'akantu ushaka gushyiraho bo aba kuri bamwe zarasohotse ariko njyewe twabonanye ejo urumva ntago baranyohereza iyo code ahubwo ndi bubabwire Instagram yanjye kuko niho nzahita mbipostinga ubwo bazahita bamenya iyo namba zanjye ya bazajya bambonera nta kibazo babwire Instagram yawe ya ni kamanzi didier nk'ibisanzwe amazina yanjye nyine y'ababyeyi reka tugushimire cyane imana iguhe umugisha wakoze cyane ya nawe murakoze cyane kandi n'ubutani munyenera ndahari nawe igihe cyose uzadukenerera turahari ku bwawe rwose kabisa yego murakoze cyane turi kumwe